Ubuzima TV. Ubuzima bw'umugore utwite buba butandukanye n'ubuzima bw'umugore udatwite. Muri urwo rwego hari impamvu 6 z'ingenzi Dr Richard yabateguriye zatuma umugore utwite yihutira kujya kwa muganga. Muri izo mpamvu ni izihe? Impamvu zose uko ari 6. Hari kuva amaraso. Kuva amaraso mu gitsina, iyo ni impamvu ya mbere umugore utwite ashobora guhangayikira, bityo akaba yajya no kwa muganga igihe abonye amaraso aturuka mu gitsina. Indi mpamvu ni ukugwa. Kugwa uramutse ubaye uri mu nzira ugenda cyangwa se ku mpamvu izo arizo zose ukagwa, uri umugore utwite ugomba guhita wihutira kujya kwa muganga. Ikindi ni kumeneka kw'isuha. Isuha ni twabigereranya nk'utumambrane cyangwa se udushashe cyangwa se dutwikiriye amazi y'umwana aho aba ari, donc mu ngobyi y'umwana aba arimo. Iyo suha yimenetse umugore abona amazi menshi menshi cyane aturuka mu gitsina cye igihe atwite. Igihe ubonye isuha imenetse usabwa guhita ujya kwa muganga. Ikindi, kugira isesemi no kuruka bikabije. Nibyo abagore benshi batwite cyane cyane mu gihembwe cya mbere cyo gutwita, ni ukuvuga amezi 3 ya mbere, bakunze kugira isesemi bakanaruka, ariko hari igihe wumva bikabije. Ibyo bikabije bishobora no kugutera umwuma. Iyo ugize isesemi no kuruka bikabije ugomba kwihutira kujya kwa muganga. Ikindi ni ukurwara ukagira umuriro. Burya iyo umuntu utwite arwaye akagira umuriro, bishobora kumuzanira kuba inda yayikuramo cyangwa se umwana akavuka igihe kitageze. Bityo igihe urwaye ukagira umuriro ihutire kujya kwa muganga kugira ngo bagufashe. Ikindi ni igihe haje ibise by'imburagihe, mu ndimi z'amahanga tubyita preterm labor, ukagira ibise mbere y'igihe wabye-expectinga cyangwa se mbere y'igihe watekereza ko wagira ibyo bise. Icyo gihe nabwo usabwa guhita wihutira kwa muganga. Mu biganiro byacu bitaha tuzababwira impamvu zitandukanye zishobora gutuma umugore avira ku nda. Ntimucikwe, kora subscribe niba ukunda ibiganiro byacu, kanda like usangize na bagenzi bawe, ndetse uduhe comment kugira ngo ubutaha tujye tukugirira ibiganiro wifuza. Murakoze cyane, murakarama. Dukomeze twirinde corona, Imana itube hafi, turindire igihugu. Murabeho, mugire amahoro.